Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana umunsi ku munsi, mbifurije umunsi mwiza kandi Imana ikomeze ibagirire neza cyane. So rero tubaye ikaze kuri YouTube channel Ntsinda aho twigira amategeko y'umuhanda hamwe, ibyapa n'ibisobanuro byabyo, ndetse tukanakosora hamwe ibibazo byaje mu kizamini cya Peswari buri munsi. Nyamuneka niba ugeze kuri YouTube channel Tsinda Peswari bwo bwa mbere, wowe utarakanda subscribe kugira tujye tubana buri munsi, kugira ngo ujye ubona icyo dushyira cyose cyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira Peswari yawe, kanda subscribe, like, comment, share. Nyamuneka rero wowe tugiye kubana muri video uyu munsi, tugiye kureba hamwe ibibazo byagaragaye mu kizamini cya Peswari cyakozwe uyu munsi tariki ya 1 ukwezi kwa 11 2025. Nyamuneka niba urimo kwitegura gukora ikizamini cya Peswari, reba iyi video yose kugira ngo umenye neza ibibazo byari byabajijwe uyu munsi muri kino kizamini cyakozwe. Nyamuneka kubera ko bino bibazo biragenda bikagaruka, niyo mpamvu mfashe umwanya nk'uyu tugakosorera hamwe, kubera ko usanga ibibazo bigera muri 12 dukosoye muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi byose bije mu kizamini cyawe uri bukore. Nyamuneka niyo mpamvu uba ugomba kugendana nanjye gatanu ku kandi. So rero mu gihe uri kureba video, nyamuneka jya ureba ibibazo byose kugira ngo usobanukirwe neza kandi urusheho kwitegura neza cyane. Nyamuneka rero twihuse cyane ku kibazo cya mbere uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? A, iherezo ry'inzira y'abanyamaguru. B, iherezo ry'umuhanda uromberejeho ibice byinshi. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta nzira ihari. Ese uri kubona kino cyapa gisobanura iki? Ese ni A, ni iherezo ry'inzira y'abanyamaguru, cyangwa ni B, ni iherezo ry'umuhanda uromberejeho ibice byinshi? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta nzira ihari? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Kino cyapa kirasobanura ngo ni iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi. Nyamuneka niba utari wahisemo B, kino kibazo kikagaruka mu kizamini cyawe uri bukuze kuza guhitamo B. Ikibazo cya kabiri cyabazaga kiti: ese nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira? Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Ese ni mu iyihe ntera? A, metero 100. B, metero 50. C, metero 40. C na D nta gisubizo kirimo. Ese uri kubona ni igisubizo gikwiriye iki? Ese ni A, ni metero 100, cyangwa ni B, ni metero 50? Ese ni C, ni metero 40, cyangwa ni D, nta gisubizo gikwiriye kirimo? Hano igisubizo gikwiriye nta kindi ni C, abagomba kumurika nibura mu ntera ya metero 40. Amatara yo kubisikana nijoro igihe ijoro rikeye aba agomba kumurika nibura mu ntera ya metero 40. Twakomeje n'ikibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti: ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. A, iby'inyuma ni metero 3. B, iby'imbere ni metero 2.70. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A, iby'inyuma ni metero 3. B, iby'imbere ni metero 2.70. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, iby'imbere ni metero 2.70. Nyamuneka kino kibazo hari ukundi kuntu bakibaza bikaza kurangira igisubizo cy'ukuri kibaye C, A na B akaza kuba ari ibisubizo by'ukuri. Ni igihe kuri abaza bakubwiye ngo iby'inyuma ni metero 3.50 cyangwa se metero 3 na santimetero 50, kubera ko iby'inyuma aba ari metero 3 na santimetero 50, naho iby'imbere byo aba ari metero 2 na santimetero 70 cyangwa se metero 2.70. Mbame kubwe mbere igihe kugira ngo nuramuka uhuye nabyo uzamenye igisubizo cy'ukuri ugomba guhitamo. Gusa nyamuneka wowe ugeze kuri channel bwo bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe kugira tujye tubana buri munsi, kugira ngo ujye ubona amasomo yose dushya buri munsi, kubera ko ntayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Ku bantu mwese muri kwitegura gukora ikizamini cya provisoire, mbona no kongera kwibutsa ko mu gihe ugiye gukora ikizamini cyawe cya provisoire, nyamuneka nta kindi cyangombwa kiba cyemewe cyasimbura indangamuntu yawe, uba ugomba kugenda witwaje indangamuntu yawe. So ikibazo cya kane uyu munsi cyabazaga kiti: ese mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano? Mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano? A, yego niba ukata ibumoso. B, oya niba ukata iburyo. C, yego bitewe n'aho ungana. D, nta gisubizo kirimo. Ese uri kubona ni igisubizo gikwiriye iki? Ese ni A, ni yego. niba ukata ibumoso, cyangwa ni B, ni oya niba ukata iburyo? Ese ni C, yego bitewe n'aho ungana, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C, ni yego bitewe n'aho ngana. Nyamuneka, ni igisubizo cy'ukuri ni C. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? A, tanga inzira; B, icyago; C, icyerekezo kimwe; D, ntihanyurwa. Ese uri kubona wowe kino cyapa gisobanura iki? Ese ni A, tanga inzira, cyangwa ni B, icyago? Ese ni C, cyerekana icyerekezo kimwe, ni icyerekezo kimwe, cyangwa ni D, ntihanyurwa? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni A, nitanga inzira. Kino cyapa kirasobanura ngo tanga inzira. Nyamuneka, kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere, kikaba gisobanura tanga inzira. Wowe mu gihe nk'umuyobozi uhuye na kino cyapa imbere yawe, kiba kiri kubwira ngo tanga inzira. Rero hari ibibazo bakubaza mu kizamini cya polisi, bakakubaza ati: ese kino cyapa gisobanura iki mu nkomane? Iyo bakubaje ati gisobanura iki mu nkomane, aba ari ugutanga inzira ku binyabiziga bigendera mu muhanda munini wegera. Iyo bakubaje ati ngo kino cyapa gisobanuye iki aho banyura bazengurutse, hariya mu ndimi z'amahanga aho twita ngo ni muri rond-point, urasubiza ati ngo tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Nyamuneka, ibyo ni ibibazo bakubaza kuri kino cyapa. Mba mbikubwiye mbege kugira ngo nuramuka uhuye nabyo mu kizamini cya polisi, uzamenye igisubizo ugomba guhitamo. Niba kubaza ati gisobanura iki gusa, uzasubiza ati tanga inzira. Niba kubaza ati gisobanura iki mu nkomane, uzavuga ati ni ugutanga inzira ku binyabiziga bigendera mu muhanda munini wegera. Naho kino cyapa gisobanuye icyo banyura bazengurutse, tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Guys, uzabisubize neza cyane. Ikibazo cya gatandatu uyu munsi cyabazaga kiti: ese umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira? Umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira. Ese ni ibiki bamaze kureba? A, umuvuduko w'abanyamaguru; B, ubugari bw'umuhanda; C, umubare w'abanyamaguru; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo kikwereka? Ese ni A, ni umuvuduko w'abanyamaguru, cyangwa ni B, ni ubugari bw'umuhanda? Ese ni C, ni umubare w'abanyamaguru, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni D. Nyamuneka, muri bino bisubizo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje n'ikibazo cya karindwi uyu munsi cyabazaga kiti: ibinyamitende itatu bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ibinyamitende itatu bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ese ni ayahe matara? A, amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze; B, utugarurarumuri tubiri; C, A na B ni ibisubizo by'ukuri; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, cyangwa ni B, ni utugarurarumuri tubiri? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, aho ari kutubwira ngo ni amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze. Naho B yo iri kutubwira ngo ni utugarurarumuri tubiri. Rero A na B ni ibisubizo by'ukuri. Twakomeje n'ikibazo cya munani uyu munsi cyabazaga kiti: ese ubonye iki cyapa wakora iki? A, guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye; B, guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona; C, guhagarara niba hari abana bategereje kwambuka; D, guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Ese uri kubona ubonye kino cyapa wowe wakora iki? Ese ni A, ni uguhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye, cyangwa ni B, ni uguhagarara niyo nta kinyabiziga ubona? Ese ni C, ni uguhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka, cyangwa ni D, ni uguhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni B. Nyamuneka, mu gihe ubonye kino cyapa nk'umuyobozi, nta kindi uba ugomba gukora usibye guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Twakomeje n'ikibazo cya cyenda uyu munsi cyabazaga kiti: uretse ubibonewe uruhushya, ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa y'uburemere bw'ibyikorewe burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Uretse ubibonewe uruhushya, ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa iyo uburemere bw'ibyikorewe. Burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga? A. Ibinyabiziga bya polisi, B. Ibinyabiziga bihinga, C. Imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ese uri kubona ni igisubizo kikwereka? Ese ni A. Ni ibinyabiziga bya polisi, B. Ibinyabiziga bihinga, C. Imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, D. Ibisubizo byose ni ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C. Ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda. Nyamuneka, iyi mashini iba ishobora kuba yatwara toni zirenze toni zerekanwa n'ikarita yayo. Nimba wenda itwara toni 10, ishobora kuba yatwara toni 12, irabyemerewe, ariko ibindi binyabiziga ntabwo byemewe. Twakomeje n'ikibazo cya 10 uyu munsi cyabazaga kiti: birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Ese ni hehe? A. Mu duhanda tw'abanyamagare, B. Mu duhanda twagenewe velomoteri, C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A, ni mu duhanda tw'abanyamagare, cyangwa ni B, ni mu duhanda twagenewe velomoteri? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, aho ari kutubwira ngo ni mu duhanda tw'abanyamagare, naho B yo iri kutubwira ngo ni mu duhanda twagenewe velomoteri. Twakomeje ikibazo cya 11 uyu munsi cyabazaga kiti: muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi? Ese muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi? A. Ibinyabiziga byombi, B. Ikinyabiziga cy'icyatsi, C. Ikinyabiziga cy'umutuku, D. Nta na kimwe. Ese uri kubona hano ari ni ikihe kinyabiziga gihagaze nabi? Ese ni A, ni ibinyabiziga byombi, B. Ni ikinyabiziga cy'icyatsi, C. Ni ikinyabiziga cy'umutuku, D. Nta na kimwe. Hano igisubizo cy'ukuri ni A, ni ibinyabiziga byombi. Bino binyabiziga byombi nyamuneka bihagaze nabi. Twakomeje n'ikibazo cya 12 uyu munsi cyabazaga kiti: iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga, ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga, ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga? A. Imashini zihinga, B. Ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi, C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni imashini zihinga, B. Ni ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi, C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni A, ni imashini zihinga. Nyamuneka, ibyo ntabwo bibujijwe ku mashini zihingwa. Twakomeje n'ikibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura ibi bikurikira? Iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Ese ni ibihe? A. Birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga, B. Gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya, C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona iki cyapa gisobanuye icyo? Se ni A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga, B. Gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse aho ujya imbere mu maso yawe, C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni B. Kino cyapa kirasobanura ngo ni ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse aho ujya imbere yawe mu maso yawe. Nyamuneka, kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere, gifite ishusho ni uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera, ndetse ibirango byo ni umutuku n'umukara. Nyamuneka rero, wowe nk'umuyobozi, mu gihe ubona kino cyapa, kiba kiri kukubuza gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere yawe mu maso yawe, kubera ko ibinyabiziga biturutse imbere yawe mu maso yawe nibyo biba bifite uburenganzira bwo gutambuka mbere yawe. So rero kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Twakomeje n'ikibazo cya 14 uyu munsi cyabazaga kiti: ese umuyobozi w'ikinyabiziga yakwitondera iki mbere y'uko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? Umuyobozi w'ikinyabiziga yakwitondera iki mbere y'uko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? A. Ibinyabiziga bimuturuka inyuma, umuvuduko bifite, uburyo bumwegereye. B. Ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. C. Ni ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. D. Ni ibinyabiziga bimuturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Ese uri kubona hano yakwitondera iki? Ese ni A. Ni ibinyabiziga bimuturuka inyuma, umuvuduko bifite n'uburyo bimwegereye, cyangwa ni B. Ni ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Ese ni C. Ni ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo, cyangwa ni D. Ni ibinyabiziga bimuturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Hano rero igisubizo kuri nta kindi ni B. Ikintu aba agomba kwitondera ni ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Nyamuneka, ibi ni bya binyabiziga biba byamaze kwinjira hariya banyura bazengurutse mbere ye, nibyo biba biri ibumoso bwe, nibyo aba agomba kwitondera. Tukiri kuri kino kibazo, mbona kongera kubibutsa ko hari ikindi kibazo babaza mu kizamini cya perezida, bakakubaza ati: "Ese iyo ugiye kwinjira hariya banyura bazengurutse, hariya twita mu ndimi z'amahanga ngo ni muri rond-point, ese ngo winjirira he?" Nyamuneka, twinjirira iburyo, ubimenye neza. Iyo ugiye kwinjira hariya banyura bazengurutse, buri gihe twinjirira iburyo. Rero nta kindi uba ugomba kwitondera iyo ugeze hariya banyura bazengurutse, witondera ibinyabiziga biturutse he? Ibumoso bwawe. Biriya binyabiziga biba byamaze kwinjira hariya banyura bazengurutse mbere yawe, nibyo biba biri ibumoso bwawe, nibyo uba ugomba kwitondera, ndetse ukareba umuvuduko bifite ndetse n'intera iri hagati yawe nabyo. Ndizera neza rero kino kibazo wagisobanukiwe neza cyane. Twakomeje ku kibazo gikurikira. Nyamuneka rero, ku muntu uri kuri iyi channel Yatsinda Prezwari aribwo bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira tujye tubana buri munsi. Nyamuneka, nanyura amasomo yatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira Prezwari. Nk'uko bisanzwe rero, hano intego yacu kuri Tsindira Prezwari ni ugukora rimwe ugatsindira Prezwari yawe kandi ugatsinda ku manota ari hejuru cyane. So twakomeje ikibazo cya 15 uyu munsi cyabazaga kiti: "Ese ni iki cyapa gisobanura iki?" Iki cyapa gisobanura iki? A. Kugenda mu muhanda ubisikanirwamo. B. Ukugenda mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo kuri kirimo. So uri kubona hano igisubizo kuri iki ni A. Kugenda mu muhanda ubisikanirwamo. B. Kugenda mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo kuri kirimo. Hano igisubizo kuri nta kindi ni A. Kino cyapa kirasobanura ngo ni ukugenda mu muhanda ubisikanirwamo. Nyamuneka, kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. Wowe nk'umuyobozi, mu gihe uhuye na kino cyapa, kiba kiri kukubwira ko ugiye kwinjira mu muhanda ugenda ubisikanirwamo, mu gihe mu muhanda wabanjije wagenderwagamo mu cyerekezo kimwe. Noneho mbere yuko winjira mu muhanda ugenda ubisikanirwamo, hagomba kuba hariho kino cyapa kikuburiraho nk'umuyobozi ko ugiye kwinjira mu muhanda ugenda ubisikanirwamo. Twakomeje n'ikibazo cya 16 uyu munsi cyabazaga kiti: "Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi." Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi: A. Ko hari icyago. B. Icyago kidasobanuye ukundi. C. Imiterere y'icyago gitunguranye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A. Ko hari icyago. B. Icyago kidasobanuye ukundi. C. Imiterere y'icyago gitunguranye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ni ukumenyesha umugenzi ko hari icyago. Igisubizo cy'ukuri hano ni A. Twakomeje n'ikibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti: "Amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya." Amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya: A. Metero 100. B. Metero 200. C. Metero 150. D. Metero 250. Turi kubona ni igisubizo cy'ukuri cyesa ni A. Metero 100. B. Metero 200. C. Metero 150. D. Metero 250. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Ni metero 150. Twakomeje n'ikibazo cya 18 uyu munsi cyabazaga kiti: "Ese mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri ngomba gucana akarangacyerekezo k'ibumoso?" Mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende ibiri, ngomba gucana akaranga icyerekezo cy'ibumoso. A. Yego buri gihe. B. Yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C. Yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. D. Oya nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Ese uri kubona hano igisubizo gikoreye iki? Ese ni A. Yego buri gihe. B. Yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C. Yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. D. Oya nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ni yego buri gihe. Nyamuneka uba ugomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Ikibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti: ese uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende, muri ibi byapa bikurikira ni ikihe wakitondera? Uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende, ese muri ibi byapa bikurikira ni ikihe wakitondera? Ese uri kubona ari kino cyapa cya A cyangwa ni iki cyapa cya B? Ese ni iki cyapa cya C cyangwa ni iki cyapa cya D? Aho kino cyapa cya A kiratubwira ngo ni umuyaga w'intambike, kino cyapa cya B cyo kiratubwira ngo birabujijwe gukata ibumoso, naho kino cyapa cya C cyo kiratubwira ngo umuhanda w'icyerekezo kimwe, naho kino cyapa cya D cyo kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini ndetse n'umwanya muto. Ngo none ni iki wakitondera uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Uba ugomba kwitondera kino cyapa cya C, kino kitubwira ngo umuhanda w'icyerekezo kimwe. Iki cyapa nicyo uba ugomba kwitondera. Twakomeje n'ikibazo cya 20 cyabajijwe uyu munsi muri kino kizamini cyakozwe, cyabazaga kiti: ese ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura? Ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura. A. Ibinyabiziga birenze kimwe. B. Ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C. Ibinyabiziga birenze bibiri. D. B na C nibyo. Ese uri kubona hano igisubizo gikwiriye iki? Ese ni A. Ni ibinyabiziga birenze kimwe. B. Ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C. Ibinyabiziga birenze bibiri. D. B na C nibyo. Hano igisubizo gikwiriye nta kindi ni C. Ni ibinyabiziga birenze bibiri. Nyamuneka rero twabanye muri video, tugeze kuri cya kibazo dusubiza muri comment, tugiye kutubwira hano igisubizo cy'ukuri. Nyamuneka kino kibazo kiri kubazwa cyane muri iyi minsi, kiri mu kubaza kiti: ese mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, ese nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Ugiye kutubwira muri bino bisubizo bine baduhaye igisubizo cy'ukuri ese ni iki? Ese ni A. Ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B. Gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C. Mu ruhande rwari rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D. Mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Ugiye kutubwira hano igisubizo cy'ukuri. Ese ni A. Ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B. Gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C. Mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D. Mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Ugiye kubyandika muri comments utubwire igisubizo cy'ukuri ni A, ni B, ni C cyangwa ni D. Ugiye kubitubwira. Nyamuneka rero mwese muri kwita gukora ikizamini cya Provisoire, tubifurije amahirwe masa kandi Imana izabafashemo. Gusa wamaze gukanda subscribe kuri YouTube channel Sinda Provisoire, nawe ugiye gukanda subscribe tukajya tubana buri munsi. Wowe ugiye kudukandira like, wowe ugiye kwandika comment, wowe ugiye gusharinga amasomo yacu, mwese turabashimiye cyane. Imana ibahe umugisha kandi tubifurije intsinzi. Mukomeze mugire ibihe byiza, muhorane Imana ndetse n'amafaranga menshi. Ciao ciao.